Ugomba kumenyera gusimbuka byaroheje.
wowe kutizaniye nge nago shashe nge nago ndi bu kubera kuma meze neze na kibazo ya turasangira wange nago ndi bu turasangira oya turasangira turasangira Ahora yo no nakuzaga nkibagirwa. Nangize ngo. Ariko bebe kuki ukunda kuka cyane? Ndanjye hera. Aha. Oh, none se. Kangwe umva ku mperyo. Bibi nureba kandi oya, please. Nesho. Ngaho. Tegusti mururu mba mye. Ndi ya ura. Shangwe shwa bebe mweshe. Zuko ni kumira maz. Nse sifti ya ura. Ako njimu kundu mururu mga. Hajizu mundu tuwa ndi kuna wino vini. Hajizu mundu tuwa. Rachi. Eta rajia wasi. Nani kwa mwashi. Kiwazo uri kumfatira bibi uri kumfatira nako giye mu rango nakora nk'ibintu ngo Sorry dorori mu chakada raga sam I'm going to go to the house. No, I'm going to go to the phone. I'm going to go to the house. Babe, how do I look? Oh. Can you learn, babe? Wow. Yeah. So nice. Thank you. Yeah. Mm-hmm. My brain is now. Thank you. Babe, they can hook it up and come and show us how can come. Couldn't you fail to the Korea house but do to me lava no couldn't do to me. Darling, don't worry that you never channel me. Okay. Jenna will be shark, I go. What I'm to be shark and I go. It's okay. You tell me shark. Nagum Jizzy Ramon. It's in the kind of known name. It's in a background, the Angie. Nagum. As there was a silly Mukadjari score among and one achiever much time. So we're
Turi i Kigali. Ntabwo rero uzavuga ngo kubera ko nk'iwanyu ngo mutakoraga n'ifu n'ibiki, hanyuma urakuze ufite umugore w'umusirimu uzi ibintu byose. Nakwintroducinga ku bintu byinshi by'ubusirimu. Ekazi ko rero kunseka ngo ntabwo ujya muri sinapu kugura ibubiki. Ugura ibubiki? Ndi kugenda nerekana erega akazi nakoze. Ahubwo ni bro mpamagaye wabaretse. We bro. Nimeze bite sister? Ni sawa se? Aha. Umva se. Ndashaka kubaza. Gahunda zigeze he? Umva gahunda byatunganye ni we ntegereje. Ako we ntabwo uzi ibintu mba nahinzemo njyewe ko mbijyamo kweri. Ni ukuvuga ngo ibintu byose mwabisoje? Byose biri ku murongo. Mwabitunganyije? Yes, niyo mpamvu nabigushyizemo uko nkwize. Hanyuma rero ikindi kintu nshaka ni iki ngiki. Ni ukuvuga ngo ariko kunakubwira ibintu byose ko bigomba kugenda, ariko bigenda, si byo? Sawa sawa, natwe turaje mu kanya. Nubwo twavuganaga. Nta kibazo, nagufashije. Oya, come on, can I help you? Okay. Ajya tutu twandinde mu kanya. Kano kajya kurya. Iki. Aka kajya munsi. Oya. Gacumuke. Bana bipfa gato. Oya. Kafata. Aha. Kanza gakure muri mu gashyira mu minsi. Baby. Urabizi ko nabujya mu cyaro. Nari ibyo bintu ntabwo twigeze tubikora cyangwa twizihiza isoko y'amavuko. Aho ikindi kandi bebe, nta nubwo nzi n'amatariki navukiyeho, icyo nzi n'umwaka gusa. So rero ndumva atari necessary kubikora. Itariki twayihimbaza si ibintu bisanzwe, no ku ndangamuntu utazi itariki yavukiyeho igira ya mbere z'ukwa mbere, wowe izaba ya mbere z'ukwa gatanu. Ndayihimbye. Bebe, no, tureke izo jokes, ntabwo mbikeneye kandi no birakabije, umusigo umusigo nkore. Si byo se, ndakashaka kakoze niko nazengurukije, si byo? Okay. Nabibonye. Okay. Ndumvise. Nagiye tugiye gufata aga Snapchat. Okay. Rakuntu turi gusa neza se? Ndakurusha. Cyane. Ndakurusha ntabwo twasukura gusa neza shiri. Barumva ari njye muntu wa mbere ufite umugore mwiza. Ndi? Ok. Wowe nzabigukorera, don't worry. Si byo bebe? Nzi, ok. Let's go. Ushobora kuza basanga navuye muri mudu kandi. Oh my god. Ni ugukora ama vlog. Hey guys, spend the day with me. Uno munsi yari birthday. Yes, sister in law wanjye. Ibyo birori byawe giceceka. Ibitari byawe giceceka. Shoti gen wika. Bazakunjyana sawa.
Banja na kupita abantu babica. Duwawe ibihe byose. Eh. Ese anniversaire yanjye rero nkibaratso kanaye. Ah ni surprise. Ese nimeze ko ngomba ko mfite surprise byinshi kugira ngo ushimishe. Okay. Kan jemere. Ahubwo amasaha yageze. Nise niza telefone yawe duhamagaye nene. Umagaye cyane. Aduhe location, naho tugiye se turahazi. Okay. Yeah. Yewe. Ubusu ntari mbizi araza kwitaba. Alo? Bu. Bite? Sawa. Nimeze ugeze hese. Ugeze uza muri show ahubwo twa ndangira location yarangiye kwitegura na sheritura na kwa gihabyo hazi oya bokinaje muri location kwa yego yinyeze kwa WhatsApp nzi umva mwihuta ariko mwihute ataha batara mwasoje se kwategura basi yego cyangwa tugiye kubabanda Ni twa tujye kuba bambere? Oya, hari nabandi baje. Yeah, okay. Okay, ngonyo hereza. Tujye kujya mu modoka. Sa, kanze nyigwe. Ndaba kamwe location. Bunda za turye show. Ese kumuntu uvuye muri modu? Nyavu muri modu ne numva abantu bageze aho ngaho hafi bari kuza. Ugura no fite gondo kuva muri mundo. Naga ude muziki ko ugomba kwifashisha ubabarire. Wowe komeza umenyerana abantu bageze. Wemba kumenyere tu. Bamenyere. Ni ngo bandi baje. Okay. Ubu twagenda rero n'uko tugenda. Ni muri sana. Sha bibi. Ah, bigenda gute. Ah. Ngumba nekeze iyo nza kuba tutarahimuje. Ubonari kwamba yo gutya. Ngo byere bishoboke. Ako byari bushoboke. Ubanze nari ko narapfuye. Kandi narakuremewe. Kandemerwa. Yego. Yeah. Ni ngumwe n'undi muntu cyangwa. Ese kuki umva ko wambara n'undi muntu? Ese ndiye ndasa gute? Ebara muri mira ko nagaragara. Urasa neza cyane. Unaye nago babireba nabo bari umuhungu nago bakitira tuye nuko gusa gukina ngo bakitira. Nuko kambwi yutinda kubwira ko nkunda I will keep it wowe nuko numeze nabyo bavuga umeze ne uhagarara ku bintu wigira umuntu wa danger kandi se nami gift kuri uyu munsi wanjye asimi murumva nabwo gift none hanga guriki ikatanze dusohoke no mazo ibintu bya surprise njye nabimagari ku mutima nyibwirira bwangwa shokora Indi but nana zimbeshye. Oya, okay. Uruka ko cyagi. Okay, okay, babwiye. Uruka ko cyagi wambeshye shokora zanje. Zose ndi nkunda. Na kibazo rwose. Nako kamurege. Umugabo nuhagara ku ijambo rye. Ushatse kuvuga ko ndi iki? Oya. Imse twizera kugira umuntu wa rero. Ni akabazo kamatsiko. Ibyo uje murabizi. Barungize ukuri urareba decoration iri hano umbabarire uvuze ego ma utubwire kuburyo ego umuntu uyikora ufite yakuvuze urese ari urabona imyambarire umva yaje yabyamba neza n'ese wambaye neza mani ako se muri kubibona n'ese nge wambaye neza none yakore ariko gore musinacyoze aya na mafaranga ibyo bwa kabiri bo ni asa just a dread oya kubera maze nabino barumva nakabije Nushaza skid rate. Aya bibi. Nukuri. Nukuri. Wabiko urabazikunda? Sure. Mm. Zimeze nka gute? Zimeze nka gute? Oya. Daza kwere kanza daza kwere foto dread nziza mana yanjye. Yesu we nsa kuzikwereka. Atende. Ariko kanza kuza kubikwereka. Nta kibazo shuri. Ipfite nziza. Subiza ze kintu ushaka byo mpamba gukora. Icyo ushaka ndagikora. Nta mafaranga. Irirashye. Yes. Oh my god. No, muziki uri utaraza. Ah, wa bari jana bagize.
Ese uragiye nkumeze mbahamagara. Nuruta wahamagara. Ngwera babarira. Aragize he. Ntabwo nakomeza rega muhamagara kubera ko ari kumwe nawe. Yatangira tubyine se. Murashaka kutangira tubyine se? Oya mubirindire namwe. Babara snap uzo nabayendeke mu rudashiramo ntarafata nibindi. Kuba. Ntebe kubaze. Karoni. Kubaze. Nta kibazo. Umuntu ukunda ungana gute? Urukundo ngukunda, barumva nabasha kubivuga mu magambo gutya. Barumva habaye harimo ijambo ruta ndagukunda. Ukuri najya mbona ndi kubwira buri munsi. None se. Karambwira ijambo ryiza ku munsi wanjye. Ijambo rya mbere nakubwira. Nange n'abantu bose. Ibyo. Urabizi ko nakubwiye birthday ya Karise. Umva nkubwiye ibintu bimeze. Urabizi ko nkwifuriza ibyiza mu buzima, si byo? Yego. Rero ndifuza gukomeza gukura, kugira hejuru, ugakurana ubwenge, ubushishozi ndetse ukagira n'amahirwe mu buzima, si byo? Ugakomeza ukaba mwiza nk'uko ugaragara mwiza gutya ndetse n'umutima mwiza ufite ukawugumana kandi ukajya wibuka gusenga, si byo? Uzi ko murakubwira gusenga? Ujye wibuka gusenga, ukunda Imana, ujye unashimira Imana. Ishimwe n'umuntu akigize gutya. Uzi muri mwiza. Ndabiri kodi. Zere ndi kwifata muri miriwari. Wabiri kodi nzi. Yigo dayi posting. Ok, nta kibazo sheri. Ndo, nuko nari keza. Ufite amatsiko yo kuririmba. Nuko numva nabi nyine ako nakundi. Aya tugende mu modoka tugutwara. So ndetse no munsi akaba yange utwara. Okay, n'ubundi uyu munsi ntiwawe nta kibazo. Ha. Hey. Nta kibazo. Tugende utwara n'ubwishe. Ngawe. Oya nta kibazo. Ndabizi kubizi, ndabizi kubizi gutwara. Okay. Bidasanzwe umusatsi muri uyiwe n'ibigori abari aho muwa mwamuturumbuye nka igitekerezo twari twaramubuze muzukuru n'ibigori ahita ahita kesi bivuze ngo nta kindi kintu twongeramo
katindire bazi ariko afite agatekereza amajwi kubera ko ndabona ari umusimbure kubuye musa ndakora neza ndakwirukanisha kuko ngiye byose ndabishoye nanabishoboye nanise bimeze biti ne tugabanye amajwi urumva ibaze kumva amajwi ari hano yabyeze reka njye mbacungire ko bagiye kuza kuko ndi kumva umuntu uri kumva waremereye nta kibazo reba hariya kuri jean dirishya ubu babone iyo batambuka hano uwo bwite tuzi tubwiye uya yambwiye bagiye kuza ahubwo mbabwire ubu ngubu ku ndeba uko nateguye ibase z'amazi tugomba kumumenaho hadashya telefoni yiwe telefoni we wana zira telefoni zabo ziba zijya mu mazi nari tushaka ukuntu tubanza tukaba imwambo aba ari waterproof nari ubusubwo muri shuwa yuko ari buze kubyakira neza ahubwo wowe bitagushimisha ni gute babwiye gutya ni surprise ya mumena amazi akoga umwana avutse ugomba koga ego yego ikindi ntago abizi usibye amakazi gute atabizi ni surprise ni byose sarabizi ahubwo njye nakishima naturumva we byakubabaza mbabarire mupange sho neza amagara baze ndetse ndakomeza ikibazo nakomeza kumuhamagara kamen shaka indirimbo ya anniversaire simbone ese gari ya Harmonize gusa ariko zaraje nyinshi yego hari izindi cyakoze neza neza pe it's not bad kanamwe mbashyiremo muri sinapu ushobora kubona ngiye mu ntazi n'igihe nagiriyemo wese ko wishyira imbere baje ndababonye hari amadirishya muri yiteguye nta kintu na gito kiri kubura kuko dufate buje imunse turiyeakomanga suze gucana icyo yiteguye kugana Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Sanyou, joyeux anniversaire. Mubanguke rwose ibi byicaro ni ibyanyu uriyumva gute ewe muraberewe ngena mwangize umwanya gato ku mwanya mwiza nk'uyu rero mukunzi wacu iyi birthday ni iyawe twishimiye kubana nawe umugabo wawe niwe ayiguteguriye ndetse n'inshuti zawe na famiye yawe ni ukuri uyu munsi ugira isabukuru nziza ufite umugore utagira uko asa afite ubwiza mva siko mwagize ishyari nanjye ndi kwibaza afite ubwiza butagira uko busa mutari twamwiza ni ukuri ukwiye ibyiza uyu munsi imfura itari igifura tambukira kwishima komeza ukurire kubona ibyiza uzabona amafaranga uzabona ubutunzi uzabona abakugana uzabyara inkongi na ko ariko amashyi aragiye
kandi ramutse ari gushyikira. Urije umugore mwana. Nasaba Gasanyu rero atwakire cyo kunywa ubundi dukomeze dukata na keke dukomeze kwishima. Uvuze ngo kuko kumwangira ukifungura. Wakuze? Wakuze? Washaje abyumvise. Oya wavuze ngo wakuze ntabwo mvuze ngo washaje. Ubwo nyine iby'imyaka urabyumva ko harimo akantu. Oya mugore wange ntabwo arasaza. Aracyari muto. Ariko niyo yasaza aramufite. Ubizi se. Okay, reka turebe ko akuze bya nyabyo. Kazamenya kwakira umugabo. Aho. Urabivuze. Abazahera. Mwaba ari muza nyuma. Kandi ngiye umura mu hatanya. Hari basika gutya. Kontanyo. Sureba. Bino ye mugore. Twakomeje ubu tugiye guhana cheers n'abandi. Okay. Dukomeze twishime. Wese warwaye. Sanium. Niyo washyika mu byicaro ukabunywa ubundi hagakurikiraho gukata na keke. Waduhaci yazi twese tukishimamo ubundi tukaryoherwa. Twese. Kubuzima bwacu. Kubuzima bwacu. Tunongeraho ngo ati joyeux anniversaire. Sayu komeza uvuke wongere uvuke twongere tunywe fanta turye keke twishime. Buri kwezi ajya kumva cyane buri kwezi. Buri kwezi ujya ugira ukuntu uvuka eh? Harya ninde wundi uzavuka? Ubundi turaza kubimenya nyuma reka iby'umugore wibaze bigene. Ndabaza, ndobanga amazaga n'amazaga. Niko bimeze. Bari iby'umugore wange baze bigene neza. Ibyanyu bizazanye mu sibyo bibe. Agashyari dukaze keke se. Dukaze keke. Nshaka ko tutsi. Uyu yashaka kujya kumva. Mbabari narepese. Kandi uratwereka. Mundize umwanya gato dukomeze mu byubahiro byanyu. Sanyu wadufasha ugahaguruka n'umutware wawe. Mukadufasha gukata keke. Ibyo nabyo. Ahubwo wafatura kwita. Kata keke, kata. Kata. O kata. Fasha gato. Ngo mureke tubafotore pe. Mugire vuba tujye muri after party. Mureke bakate keke tunabaririmbira ye. Muhaguruke. Kate after party. Ye kata keke. Iyo ngiraga mu kanya. Kata kichaka ko ni kata post. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Mutamikanaga keke rero ubu ngubu tunabafotore. Umva yo. Iyo fotore kenewe. Ndabega fotore. Ugomba umwana avuta agomba kurya. Agomba kurya. Kijyo. Kiki cyane cyane. Icyakora. Niye mugabo ubundi. Umugabo uzaguhahira kana kugaburira sha. Inzarita zakwica kana. Muhu muhate ni uwawe. Namuhate, muhate. Ngino.
Ikibazo muri kumutera isu. Oya, kumutera isu. Agomba kongera kuba kandi. Kandi wowe rero. Nakwashya. Oh, Zaryoshye kabisa. Oya mumva muya mareba bahena yandi rwose. Simbyo. Eh mukamare bakire bona kaje. Mm. Eh sanyo yaranyongoreye akantu gato yaradusabye umwanya mwamikazi w'umutima wa Shalom ikazi. Manaye umusiriano ni gitanga nuko afite ikinyarwanda. Ikinyarwanda no bituma bikubita ku mutima. Ikiza nuko bikubita ku mutima. So guys, nuko ndabashimiye cyane bikwiye ku mutima mwakoze ku bw'uyu munsi. Nabwo binatekerezaga harimo abantu aherukaga, nawe sinaguherukaga, MC muheruka kera, aciyeho imyaka myinshi. So ndabashimiye mbikuye ku mutima ariko cyane cyane ndashimira Shalom. Shalom ni umuntu w'agaciro mu buzima bwanjye. Aravunda arabibona ankorera byinshi nyine bikandenga bikanezeza. So ndagushima ko watekereje ku kintu nk'iki ngiki. Ni bake babitekereza undi sometime abahungu nta kintu bitaho ku bakunzi babo kandi kandi utuntu dutoya nitwo dutuma nyine urukundo rugenda bwiyongera. Hari igishobora kuvuga ntabwo mbikozwa simbikunda, ariko utwo tuntu dutoya tugatuma nyine umukunzi wawe urukundo rugenda rwiyongera ukanaramba. So ndagushimira cyane bikwiye ku mutima, wakoze cyane, wumve ko mbihaye agaciro. Ndashimira na Bercel, wakoze cyane. Uri muri hano wumve nyine ko mushimiye wagize uruhare ibyishimo byanjye, ugasapoti umugabo wanjye. Ndagushima ko uzi kubana. Ibintu ni abantu. Kubana neza ni byiza kuko biguha akabando k'iminsi, kuko ari aho ugera bikanga ariko abantu bakagupushinga bakagusunika bitewe n'uko wabanye nabo. So mwakoze cyane MC Rekira, kututuruka ku mutima. Nimba mutarwaye mu biganza mwanteze amashyi. Mumakwe muri birthday mu turori dutandukanye nzemo mamagara kandi mva ku biciro bike cyane kuri make cyane kaburiye akagusha akagusha na promosi akabaye kuri marketing ariko bigenze neza byagenze neza wishimye cyane yishimye nayo nari mfite ubwoba nari nzi ko bashaka kumushimira rero yiyongereye ntabwo mubibona ariko igikabye umwana wavutse nadufashe asavinga abantu ku mutima basanzwe narahaguruka. Atahana rero ubibonye, ubona ko umugore mwiza azi kwita ku mugabo we cyane. Sazubaka arurambyemo arurambamo. Uyirebe niwe besedi, uyu niwe mugore wanjye. Ufata keke. Umugore zitatumusaza. Ariko
Thank you very much. Oh! You! Sorry. Ariko, kimwe cyonyine basi muri buno buzima, sibyo? Bro. Mureke mbabaze ikintu kimwe. Muri abantu bakuru, muri abana, iyi mitwe mufite, murayikoresha iyo mutekereza cyangwa mufokora ibintu iyo mu bwo kubona. Ariko se bro, dukoze iki kandi? Muri abazima cyangwa muri ibintu bike mukoze. Sister, ko nari nakwizeye. Nakwize nshaka ibintu. Sister, ibi nibyo rwaneguriye. Ibi nibyo bakora anniversaire. Mu bintu nakubwiye ko tugomba gukora. Ibi byamaze narabikubwiye njyewe. Sister, urambabaje cyane kandi nakwizeye. Urambabaje cyane kandi nakwizeye. Ibi nibyo cyumurege. Uko mungana gutya mwese. Habuze n'umwe wagiye undi inama akamubwira ngo ariko uratekereza cyangwa uraba jya kuzana indi serivi tumuhanagure guma hano serivete yihorere guma hano babarire guma hano nukuru ki n'ubu ndakibaza mu bazima wese uricara wicara ibiti sisita nawe ukurira nizeye ubuse uyu mugore wanjye kuri bino bintu ubu ntataracaye atayambaye imyenda yawe Nawe. Habure n'umuntu n'umwe muri mwese ushobora kugira undi. Ubuse karwaye. Mugiye kumujyana kwa muganga. Si byo? Muramuhereza n'imyenda agenda yambaye. Mu bintu nagusabye bino birimo. Cyangwa se mu kimwe. Si byo? Ndabona mwigize abayiwaye cyane cyangwa bino bintu mwamu. Niba mwamukore, ibi bintu mwamukore niba mwumva ko ari byiza. Reka bandebane namwe none ahangaha. Babashe ni nibasiga muri iyo myenda yanyu nibasiga mbese ibi bikiri bamukora abantu mwe bwako ok guys twakosheje ibyo cyane pe cyane nyine mvuya sorry kuri bose I'm sorry ntabwo nari nzi ko bino bintu biri kubabaza bigeza sorry ntabwo nari nzi ko biri kubabaza bigeza gusa nari nzi ko nyine ari bwishime twabiteguye na rwango tubifitemo ubwo tubabariye ni kuri berse ntabwo twigenze arwaye mwambona mu izina rya Yesu mwama umwanya gato ok tebego yeah I'm good so kubyaye ntabwo byari byiza kuko samutayimu ntabwo abantu twese twakira ibintu kimwe nzi neza ko nta mutima mubi mwabikoranye sibyo gusa nyine aba ari isomo ko next time itazongera kuko nk'ubungubu ntabwo mfite kuva ahangaha najya mu muhanda abantu banseka kuko ntakumyaba ntashye kubona umuntu nkanjye muhanda nambaye ikanzu imeze gutya itose makeke urumva ko banseka so next time ntibizongere nubwo waba ubikoze ubikunze utekereza ikintu ugiye gukora kabiri ya kuko ushobora kubikorera umuntu ugasanga
akugize umwanditswe n'ibintu rero wagambiriye ntabibone ko ubikoze ko umukunze agatekereza ibindi so turabababariye ariko ntibizongere ntabwo tuzongera kugira tuzi byarangiye bababariye nta rwango ngo babikoranye si byo birakara Izuki, I'm sorry. Thank you. Oh, happy birthday again. Thank you. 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 Kujya mu bari neza birangira. Excuse me. Yenza nyine takabona go haya. Kaki mwiba nkurebe. Nkurebe. Sibyo. Sifcyanye mwanza bene nayibonye. Eh. Nagara reba. Wow. Ha? Ya. Wari gusubiza uburetsi ba. Baza bano fashere. Nari mu ndafa. Uza telefone mu fito ziri hehe. Ngira hara hita jo gufotora. Eh, gufotora nyine. Isi zo ta gifti girlfriend we yagira gara. No it's okay. Ndamuhagara. Aramuhagara. Ariko nawe mufite amatsiko rero beseri. Mhm. Ngamseke. Ndagiye mvemere kanye. No, bari kanje mu hagata. Okay, nare. Woye uvuta ni ujye mu hagati. Beseri ujye mu hagati. Okay. Nibyo niko byiye. Okay. Okay. Wow, wow. Ni sawa. Aha. Okay. Okay. Hejuru ya mazamenyeho. Hajeho gifti. Gikanzu yari icyatsi yabaye mukara. Baby. Gifti kiraja komeje. Ah, ndacyange ndacyafite imana nyinshi kuguhereza urabizi. Izi ngizi nuko ako ntabwo nyeze mbona umunyo kugira gu shopping ibintu byinshi, ahindi kwirukana mu byo gutunganya umunsi. Sibyo? Ariko ntabwo nari kuzanya hano nimba kuboko. Humura. Reka mfite amatsiko. Bigo aretse. Humura n'ubundi ndaza kuza kuguhereza n'ibindi paka. Sibyo? Ndacyari kumwe. Okay. Udu fotora rihe? Ego. Ndafotozi. Babigeza mu. Nizi tasika. Bro, ndi shimije ka. Wow. I'm often there we can look up. Oya kamu. Ari kugira maxi kosanyo. Ari kamaro besho gato, nacyo zubire ko gato tu duke turi. Ndabwo ndashoka byo baranye. Eh. Ndizi gutoranya. Cyare kabisa. So thank you for everything. I'm happy. Rero murabona yuko twari twakoze neza twateguye ibintu neza ariko murabona ikibazo cyajemo ibyo twakoze by'amakosa ubutaha tuzakosore ntabwo isabukuru ivuga gusiga umuntu keke kumumena amazi. Wamwishimira ukamuririmbira ukamuha impano ariko biriya bitajemo ikindi namwe mwakoze kuba abana beza mugasaba imbabazi kandi Sanyo na Sharumu namwe mwakoze gutanga imbabazi murakoze cyane. Okay, naribi dukomeze turye show by'umujinya byashize na burakari. Wakunzi baganza films muraho neza tubahaye kazi. Nkuko mubibonye kuri episode irangiye mubonye ibyabaye coupe yacu yatangiye yishimye ariko aba bategura anniversaire ntabwo byarangiye neza. Rimwe na rimwe ntabwo abantu dukunda ibintu kimwe kandi hari n'ibintu twasize tutagomba gukora muri iki gihe. Kuko nimba umuntu yaje muri anniversaire yambaye ikanzu ye nziza ari bwongere gukenera gutambuka mumena amazi mukamusiga makeke
iyo mubikoze sinibaza ko mama uri gutekereza ko umuntu ari butahe gute, mama ibaza ko umuntu avaho hantu gute. Rero ntimugapfe gukora ibyo bintu kuko ntabwo ari ibintu byiza, kuko bishaka kurangira umuntu mwakoreye ibirori atishimye, sometimes akabatekerezaho ibintu bibi. Nimba mumenye amazi nkaba ndi buce mu muhanda, biratuma ntekereza ibintu byinshi bitari ngombwa, kuko mwe mubizi ko ndi buce mu muhanda. So ni byiza ko hari ibintu bimwe na rimwe, bimwe na bimwe twareka, kuko hari aho tumaze kugera. So ni byiza nyine ko twamenye ibintu byo gukora mu gihe cyacu, tugategura ibirori byacu. Hari surprise nyinshi zashimisha umuntu bitari ukumena amazi no kumusiga amakeka, utuntu twinshi tunezeza umuntu duto duto. So ni byiza rero, mwakoze kubana natwe, murakoze.